Ushatse kuvuga ko atari njye syo? Aho ni njye syo. Reka ye. Nimenya ko uriya mugabo ari papa wanjye, nzasange wagiye. Uko byatangiye. Ariko papa w'umutubuzi wanze kumbwira papa wanjye wa nyawe. Ariko nzasinakubwira ko njye papa wawe. Reka ye. Uwo mugabo wanze kumbwira papa wanjye. Nahereye mubwira ko njye papa wawe. Ntago wumva, ahubwo haguruka ujye kunzanira amazi. Igihe utarambwira papa wanjye, nta kintu nzongera kugukorera, ubimenye. Ni njyewe syo, igihe nakubwiriye. Sha, ko bayambwiye ra. Amaki mwana we, ko numva ufite itiba. Bakuru ni uko nkwihorera. Nakubeshya, abayakubwiye bayakubwiye nabi. Besha, abayambwiye yose, ahubwo njye nkubwiye igice. Wibeshya, abayakubwiye bayakubwiye nabi, ahubwo mva imana. Babwisira ko wa mugabo ugeze hano ari we papa wanjye. Ushatse kuvuga ko atari njye syo? Ushatse kuvuga ko ni njye syo? Nimenya ko uriya mugabo ari papa wanjye, nzasange wagiye. Usanga nagiye, ahambere nzajya ni muri iyi nzu. Muri iyi nzu, kandi nkubwiye ngo nzasange wagiye, ahubwo nzagusangemo, nzagusohora nabi. Reka ye.